ushaka kuzavuga muri make nibagirane uzanye amafaranga y'abagore y'ikibini Umeza ngwikisha Ariko umwana kutugamba uba wifugisha uwadukuye uwadukuye kuko uwa mwana we Uko tugamba dukuvuga nawe na tuvaye Ahubwo ngo mukabaye wafunze umutengo wanze kwishyura None se shaka ko nafunze umutwe nkaba nabuze n'urufunguzo Bajya ngo bigende gute Ahubwo reka nisubirenge kwimweraga kubengera uwa mukristasi None se papa urajyaye ko imvura igiye kugwika kunyagirara Dada kubyemera neza ko yaguye n'inyisanga mu kabandi iri kwikanda ku mavi hari ibisebe wa mwana we Can you gender? Fata kuku busi we. I'm going to go to the house.